Mutabite. Ni fresh, ni fresh. Makuru. Amahoro. Tujyane ku Gisimenti. Ahagana he, mabuja? Hariya ku Gisimenti, hafi no kwa Ndoli. Hariya ku muhanda w'amabuye neza? Kuri iriya basi? Cyane. Amafaranga bagenda urayazi se? Nanga. Ni amafaranga 500. Oya, ni 1000 mota, ni 1000 rwose. 1000. Niyo mfite Ndi yonyine. roti ruhasi. Oya, ni 1000. Shyiraho distance. Ni 1000 rwose. Nawe mota, reka urakora. nigendere niba ari. Oya, umva tuvugane. Wakongera ibindi biceri bike. Oya, ni 1000 mota, niyo nsanzwe Uyafite ngendera kuri pe. telefone se? Oya, nyafite mu ntoki, ndayaguhereza. Baravunje se? Nagavunje. Angahe? 5000. 5. Kuramo 1000. Dinari. Shyiramo agatambaro. Akira, akira, mbanze mushya. Ubu ushyizeho n'izo desa. Oya, ni 1000 Aho mota, ni uyamazeho, 1000 reba gusa n'iki. pe. Uyamazemo. Kuko buriya utaba ugiye washyira ku gatelefone nibyo bifasha abantu n'iki. Washyizemo agatambaro neza? Ndimo ndagashyira. Motari, ko ugiye utanjyanye? Mana yanjye, koko ubu se ko ari ariya mafaranga nari mfite yonyine, ubu se ndabigirane? Urabona hariya ku ishati, shaka hose ujye ugenda ukotora urebe neza ko ibyo nabashinzwe gukora byo bakora, sibyo? Kandi ugomba Mana yanjye kugira ko rwose, ubu koko ntiwege. Ese ko urimo urarangiza bite, mukobwa? Motari hano yantwariye amafaranga pe, yaragiye kuntwara none antwariye amafaranga. None se utwaye amafaranga gute? Yakuye mu mufuka se? Wenda yamuhaye ngo angarurize, ndimo kwambara agatambaro ahita agenda. Ah, none se kuki utamwishyuye kuri telefone ukajya kuri kashi? Ntayo nari mfite yo kuri telefoni. None ubwo wari ugiye hehe? Nari ngiye ku Gisimenti. Kuko umwana umuriro yawe ngufasha, ariko ubutaha ujye umenya ko amafaranga bashyira kuri telefone bakishyura bakoresheje telefone. Uzajya uyabaha cash nyine bazahora bagukora gutya. Murakoze pe. Ah, 078. 38 20. Ni ukuri murakoze cyane. Oya, ntuzongere gukora ubwo buswa bwo kwishyura. Oya, nanjye ntabwo nari mbizi pe, nibwo bwa mbere bimbaye. Bayimuhaye turwasa nawe. Oya rwose, turoza wambaye. Aya ni menshi. Turoza ntabwo ari Amafaranga. bungezeyo. Ubutaha uzamenya ubwenge. Ntabwo ari wakubwiye. Koresha turwasa, ukoreshe gukora ubuswa nk'ubwo ngubwo. Ni ukuri wambabariye basi ukanyongereraho. Oya, ubujiji nuko Oya. ntabwo Oya. nabufite. Ubwo bujiji ntabwo mu gihugu Mana yanjye, koko ntabwo turuwasa ngezeyo pe. Ah, nshimwe. Umunsi wari ugiye kwira nta n'icumbi mbonye, ntazengurutse. Sasa yarishiriye icyo ngicyo. Ariko Imana ikora ibitangaza, ibitangaza. Nta nubwo azamuye iya 2, iya 5. Ndi kumva ntazi ibyo ari. Kamite nza kwa Muruguru ahubwo. Hereremo ubugari. Asigaye n'ubundi kuyakorera ntibwari kugera nimugoroba. Ndahita nta nkarabe na niryamye. Ubutaha bajye bibuka kuyashyira ku matelefoni igihe leta iba yabivugiye. Niho twandurira.